ndetse no kuri post zanjye nta numwe mvuga neza gusa mbigarutseho kugira ngo ngiye nkubwize ukuri sindye wanyu sinamuzuru ryawe nzakora icyo ushaka kinogeye yego gusa kitakubangamira nikikubangamira reka kubireba igiza nkubwira ngo ndebe ngewe nunde hano kanya ubu tuvugana nje ndagira ngo mbabwira abanyarwanda n'abandi badukurikiye ko uri kumva n'abandi mudukurikiye ko uri amuti ko birwoze Sadunda hari yagize nabi yakoze yagenze gutya sibyo ikibi mukakibona ikiza mukakibona nibyo mbashimaye kiriramo essence nkoreshereza imodoka nze nk'ikigani siko bimeze nundi wese ubigeneye niko bizagenda ariko ngewe ntumvuga ngo uragiye gukoma utwo dufaranga oya nge nago mpraking sibyo yego n'abandi nkanjye babada prakinga nuko byagiye bigenda noneho uwo mu prankeri niwe muhaye ayo ngayo 2 3 5 kugira ngo arye yishuri iyo nzu bigene imbaraga z'Imana ntibazirwanye ntibanazikiniramo niba uri pastor abapastor benshi turabazi hano wajya kuvuga ngo yongwe ni pastor nangwa sukavuga ngo Claude ni pastor nangwa Ndimbati ni pastor ubuse wafata pastor ngo ni Ndimbati pastor biba nago bibaho urumva ibintu bibaho rero ikintu kiriho ugafata Bibiliya cyo ntakubeshye hari undi muntu nanze kuvugaho mbere ko akamuvugaho gakeya ufite channel bita itwa Karosi TV yigize ngo numupasteri ngo ahanura abantu ngo ashyira ibintu byose ku murongo wa mugabo we shaho nutitonda buriya reka wenda nawe mukora Imana irakureba izagukubita ikinya muvuga gatoya kuko kuvuga iyo cyano ubu mwamamarije ndamwamaje nihangana nawe natera imbere turi yego hanyuma ibyo ntaho bikungo wavuze Imana ngavuze Imana ngo ahita mubwira ngo ntago wakagombye kuburi hano abaza murinjije ko hano barinjije 100% wapi we yaharaniye ukuri yego wose Karosi muri kuvuga abona nwa arebwa n'abantu bangaye abantu 300 350 yakubise yerebwe n'abantu 100 noneho hari igihe bamubona muri ibyo avuga ngo ngiye ngo iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye yes kanizere ko umeze cyane wowe mukunzi wa Manzi na Innocent TV nizere ko umeze cyane nawe utameze neza ejo uzamerwa neza kuko ibyisi niko biteye agishwa kubyuka umeze neza ejo kamerwa nabi n'ibintu bisanzwe kwisi niko biba biteye ni giti giteye patwa cyatana turakanza amabere shambre byabuze umusitari badem cyangwa sigankananiye abagugunyi akutangaye Sadu iyo intro yawe no kuvuga ngo rero nyamuneka mwamaze iminsi mumubwira muti dushakira umuntu twa Sadunda sindi buvuga byinshi cyane nawe ubwe kubw'amahirwe yorose wabyukaga arambwira ati ndagukeneye ni pre igifaransa ko bavuga ngo pre iyo uvuze ngo pre uba witabye pre mu cyongereza pre no gukinanya pre ni pre nyine pre nyine no gukina apre na pre yo kwitaba cyangwa preza bambuze igifaransa sinjya nkina hano ntabwo ari kwa France kwa Hollande nangwa kwa Macron twagiye so abadukurikiye abenshi mwifuza yuko mwabona Sadunda yicaye byibuza akagira n'ikintu abasha gutangaza ku bintu byabaye mwese mwabonye ari video igeze mu 100 ngahe mwabibonye se hari byakurikiyeho mwabonye ko umugore we byagenze ariko uko biri kose kano kanya
Sadunda ari hano ngo agire ibyo asobanura cyangwa se agire ibyo atangaza kugira ngo abari mu rujijo bave mu rujijo kandi muri kimwe nkanjye kuko nawe sinzi ibyo ari byo ubu ngubu sinamenya ngo ndafata aha ngaha ndajya hehe uwo bari kumwe nawe yambwiye ko yamubuze icyo gihe ubwo rero aho nabasanze urahazi ahantu mu kabaro basohotse ukuntu ibi byose mwarabibonye ntago ndi buvuge byinshi cyane ariko biri kose ndagira ngo tunaguhereza ikaze kuri Manzi Innocent TV meze neza akoze cyane uretse ko wenda gukamera abandi bari hirya bitemewe ndaza gusanga kamera abandi wawe yerekeza hirya yiba akantu kari yari hirya kandi yerekeza hari ahantu turebe abantu bahari ubwo kwa mugani ndi kubona warangaye hirya na hirya byagenze gute nukuvuga ngo nta muntu utarangara mazima garuhanga no uri kwima nta muntu utarangara hari umusaza mbonyeyo ameze nk'ari kuvuga ijambo umusaza zamufu kamera zoominga ari gusuza buri wese ndabyibuka aza hano yagiye asuza buri nguni nk'abakinnyi bagiye gutangira match yego urumva rero ngira ngo nkuko wenda babibonye cyangwa babibonye ariyo abageni n'abagabo babavuye nko mu murenge yego uri kumva birahita bimfasha kwinjira mu kiganiro yego urakoze cyane abantu ingegera zose zivuga ko wenda ibintu byose tuba turiho ngo ari za pranka byateguwe ngira ngo ibintu byose barabibonye ntago ari pranka abantu banjye ntago ari pranka ari rero abanditse ndahera kuri iyo video uvuze yego hari abanditse impamvu mberetse cyangwa nsabye ngo mubereke kari akantu nuko abenshi mugenda muvuga ngo Sadunda ngo twarabavumbuye ngo ni pranka ngo ni ani foto na posting uyu munsi vuga ngo ni iki uvuga kuri Sadunda nyuma yo gufatirwa ahantu baje babereka amagambo bavuze yaranga ari inzira gushya nari inzira kama erekanye turi stop inzira hiye hari eka hakurya ni za pranka uno mwose muri kubona uzamuka hejuru mukaya twajya gutabana nibishoboka turebe ibyari byo buriya ngewe nuko ntari umunyamakuru nta nabishobora bino bintu ariko wenda bimwe na bimwe byo kuba wenda navuga kuri buri kimwe nkuko nabandi babikora nabishobora pe kandi nzanabikora ariko sibyo nshaka nta nubwo ariyo CV yanjye CV yanjye nukubaha ibintu byiza kandi bikijijwe binizewe ni nacyo nshaka ruvuga ngo ku bantu bwa mbere ndisegura ndakondorensinga abantu wenda babibonye nabi ndabihanganisha hari abantu bari banzi mu buryo runaka bw'Imana bakambona mu bundi buryo ndabakondorensinga yego ndabihanganisha muri make cyane cyane ndakomoza kuri iriya video nkomoze no ku bindi bintu nka bibiri gusa hanyuma nihagurukire nigendere yego yego iriya video uko mwayibonye niko ndabishimangira niko hari abantu benshi bavuze bati ese ngo ribu ngo ntago ngo iri hehe ngo ntibikubibona ngo uriya mukameramani nangwa ngo umunyamakuru ngo babahaza urumogi ngo nka Sadunda ngo bose ngo muratuka ariko ja ubuse mwe mutukana mwugahamba mwebwe ntago bibareba reka nukuri kw'Imana reka njye mbabwira rese kubishyuye kandi oya buretse gato iyi telefone ngiye mfite telefone kandi iyi telefone irahenda hari n'igihe ushobora gusanga ufite agatelefone ka magana ngahe waguze agatelefone ka senkani agatelefone ka desa iyi telefone igura 500 uri kuyibona yego hanyuma ndaruhukira kuri video imwe gusa ari kumva icyo kintu ndaruhukira kuri video imwe kuri iyi boro imaze kugera ubu tuvugana kano kanya imaze kurenga 160 yego kano kanya turi gukora kino kiganiro imaze kugira comment zirenga 590 uri kumva ndahera kuri comment ya mbere yego ngiye gusoma iya mbere mpereyeho
uyu muntu wa mbere mpereyeho bamwita Sport Feelings 6439 amaze kwandika comment ya mbere imazeho ibyumweru 2 niyo ndebye yego ura nawe uri kwiyumva ngena niba nkurikirana ahantu hose Sport what Feelings 6439 waravuze ngo ariko ngo umusore mwaretse imikino ariko musore mwaretse imikino nk'iyi kweri please tubasabye imbabazi mushake content zubaka umuryango nyarwanda naho ubundi mukabije gusenya pe abantu mwese nimureke gushigikira ibi bintu nk'ibi ni mubigaye mwivuye inyuma yego hanyuma nkubaze sha uretse nge nkubwire ufite uduhumbi neda uduceri 200 uguze amayinite duceri 200 wakwandikiye nyoko ukamubwira ngo meze neza nariye nahaza aho kugira ngo undebe numara kunde uvuga ubuntu nk'ubu bw'ubugori babigese n'igi cyabaye ndi n'ikibazo ariko ngewe ngiye kubabwiza ukuri navuze ko ngiye kuvuga ku bintu bitatu ndabivugaho byose sibyo kandi nicyo kintu naguhamagaye nubyanga ukuro kamera zawe wigende sibyo ndabitega amatwi hanyuma ibyande bivuga sawa simwasabiye ribu reka nanjye nyisabire ngiye kubasubiza ibintu mwavuze niba ufite gahunda ugura utuboro twawe 2 ufite desa zawe 200 ura megabyte ejo hari umukobwa twari turi kumwe hano narindi kuko maze kubyibuha muri kubibona mani kurya akanyamakanya yego ndahano umukobwa arambwira ngo nimugurize desa gure amayinite ndamubaza ayo mayinite nayiki na megabyte urashaka kugira ngo ubigenze gute ndashaka gusubiza umuntu uri kumva ndashaka gusubiza umuntu uri kumva yego mukumusubiza sinzi niba yaragiye kumusubiza hano nangwa nahandi narazimuhayida urumva ko muguru tu megabyte twa desa kugira ngo muvuge ubuntu bupfuye ahubwo mwebwe kuki ribu muri gusabira abantu mwebwe yabarebye ribu nibiri kureba ibintu bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ni naze irebe comment zisubiza ku mbuga nkoranyambaga rero ntago uwugenza ibyaha ntago azangwaje gukora icyaha kuko nuza ugakora icyaha uri kuntuka muri make yakuntuka ni icyaha niba ndeba nawe bara ahubwo niwe bakabanje mbo reka ndebe comment nshyashya ndashaka inshyashya yavuba kuko izacyara zurazizi nabandi mwese murazizi mwagiye muri replayinga cyane inshyashya mpereyeho imaze isaha imwe ni yitwa Umutoni Diane Umutoni Diane uraho nagakobwa Umutoni Diane yananditse ngo gusa uyu munyamakuru nawe mba ndeba ntazi pe sinzi impamvu nakunda ibintu kwa maze sha oya reka mari musubize wowe urabyumva yangi yisome uya we yisome utagira wenda ndi kubabika bakita mu Umutoni Diane nagakobwa ntazi pe sinzi impamvu ntakunda ibintu ukora urakoze cyane sawa ndagushimiye bakuba birebye ukagira icyo uvuga nge nahino nyuvuga ntago twanga comment nta nubwo nge nanze comment mu nkomenti ngaho kuko nta munsi nomwe Diane wowe niba ari Diane niba rinde nabandi bose ntavuze ubwo nimwe mpereyeho ntago nzigera nkora ikintu ushaka uri kubyumva nzakora icyo ushaka ntago nzakora icyo ushaka yego siko bimeze hanyuma umunsi wowe uzampamagara ngo ntungeho kamera zawe uzambwira icyo ushaka ngusaba amafaranga yanjye urumva nyenye na modokari nase mbihishe genda ni imodoka nzakubwira ni imodoka inkwibi unzana umpariki wawe nkoreshe ibyawe ushaka ariko mu gihe utanguriye aka essence mu gihe nanjye ubwanjye utanguriye inyama uri kumva umudigi oya nagara umudigi nindashaka kuyubaka mu gihe utanguriye ibyo ntago nzigera nkora ibyo ushaka nzakora ibyo nshaka kandi bikuramo bimpereza aha ndabizi baraguto cyane comment ya mbere avuga ati se uwo muntu we yaguhaye icyo ushaka ye ndagusubije mbere yuko bivuga hanyuma undi yitwa Ntirenganya Olivier
QO3ST yanditse ngo abasibo bashobora kuba bafite uburwayi bwo mu mutwe gatwakare ubwo bwo mu mutwe n'ubu ahubwo banza uyu mukoboyi witwa Ntirenganya Olivier ubanza wamaze iminsi avuye Indera wari wambona Indera niwumva izina Sadunda ryanditse Indera uzabone kwandika kino kintu ariko nk'ubo bantu koko ndajya rero kuri post wapostinze ivuga ngo amafoto yanjye yashiraho ngo bavuga ijambo rimwe kuri nge hari uwanditse yitwa Nkezimana Joselina yanditse ngo nta ndero agira muri make ntiyisonera na hato ese nkubaze sha mukobwa indero ifitwe Valence Ndayishimiye wirirwa ujya hanze ahangaha atuka u Rwanda tukabayobozi b'u Rwanda agura abahungu birirwa ku social media kuri za kabiyindi bavuga ubusa ubu nibo bafite indero Ndayishimiye ujya hano hanze mbabarira ubishyireho akifotoza afite ingurube mu maboko ari kuyikikira ari kuzonsa Ndayishimiye umuntu uruno rw'uruperezida ari konsa ibaze uri konsa ingurube musaza ibyo bintu wari wabona kuri His Excellency Perezida w'u Rwanda ko wari wabibona ukajya mu maturage muri za supermarché muri apana supermarché zirahenze supermarket ni za danje yego agiye muri za market z'ubuhenerezo aravuze ati ese ingo eheraba ibiraya uyu nguyu wari kwinjiza biraya binga ibyo bintu nibyo mu president ubu se nkawe mukobwa ndabizi wanditse ikintu kimessage uri umurundi kazi w'ingozi niko ye abasibo bashobora ntagaro mu Burundi kazi n'umugabo Ntirenganya Olivier n'umugabo wari umuvuye hari undi mukobwa wari uri hasi niwe wavuze ngo ntandero bagira niwe Ntezimana Joselina ngo muri make ngo ntiyisonera ubwo niyigira gute ntago witera isoni baba ariko abangaba reka ndeke kurengera Burundi ntazajyayo bikaba ibibazo mvuga ngo reka ndeke kubashyira mu matwi uyu ngo yashobora kuba ari muri za Oman muri Oman ujyayo ngo ugiye gukora y'akazi ugasanga bakogesheje imbwa ziri kwirwa zikuvutagura imbwa ziguhanyoko warangiza wabona utumega twades ukirirwa uvuga Sadunda numvuga zaguhanyoko hanyuma ibi rero mbigarutseho kuri kiriya kiganiro kuri biriya mwakoze byabaye ndetse no kuri post zanjye nta numwe mvuga neza gusa mbigarutseho kugira ngo ngiye nkubwize ukuri sindye wanyu sinamuzuru ryawe nzakora icyo ushaka kinogeye yego gusa kitakubangamira nikikubangamira reka kubireba igiza nkubwira ngo ndebe ngewe nundeba ubwo nuvuga ngo uzaba wishimiye ibyo nkuze nutandeba ntabyo uzaba wishimiye noneho ikirenze kuri ibyo urabirebye umaze no kubireba ari nabyo wenda muvuga ngo mushimiye abantu umaze no kubireba ushyizeho komanteri y'urukoza soni kandi mu gihe ngiye ntako hanyuma se video se mwayibonye niba mfashe video wigeze ubona ubusa bwanjye ntabwo wabonye nari nambaye rwose nambaye imbere hano hari ikoma n'inyuma hano rihari nambaye nta busa bwanjye wabonye hanyuma uravuga ngo ntandero ushingiye ubusa warabubonye nigeze nyakura amabiri yose ngo yabone warayabonye wigeze ubona ukuguru kwa gatatu kuri kwineneka kuzunguka ntako wabonye ahubwo nyine nuguhubuka bivuga ibyo byiboneye ariko nta kundi niko bigenda hano muri za social media iyo uteretse umuntu kuri kabyindi nyine niko bigenda hanyuma ikindi iyo video reka tuyiveho nibyo bavuze ni byinshi reka tugaruke ku bijyanye ejo bundi hamwantunguye ndi kwinywera agacupa kanjye n'undi mukobwa ninywera agacupa kanjye imeze neza ntagaruka ngo ndi kumwe n'undi mukobwa nari ndi kumwe n'uwo muze mwabonye ngo mwamfashe ngo ndi wa mu rugo ngo ndi ibiki ibintu byinshi yego mbona noneho muzanye n'umugabo we Manya simbizi n'umugabo byabaye mwarabibonye
hanyuma rero kano kanya ubu tuvugana njye ndagira ngo mbabwire abanyarwanda n'abandi badukurikiye ko uri kumva n'abandi mudukurikiye ko uriya mukobwa tutakiri kumwe bijyanye nuko njye burya niyo waba ikigoryi ukaba umusazi ukaba iki ntago riga wahubuka ngo ujye mu rugo rw'abandi numva niba ari urugo rw'abandi ni ibintu uzira cyane yego njyewe menyereye kwibera imihanda yanjye nkiruka urugo niba rwarananiye ubwo nyine nshoboye imihanda ni ukuyiruka buriya uburyo twahuyemo twahuye ntafite iyomba nirukanka gutyo hirya no hino aramfata rero biragenda gutya tujyane mu rugo hanyuma ubone aho urara nibwo rero mwadutunguye burya mwadutunguye nta n'iminsi ishize irashira ahubwo mwadutunguye twibere yari tukiri kubiganiraho muba mudufatiye iyo ngiyo mu bisheke mu mashyamba nyuma rero twaje kwigira mu rugo iwe ambwira ko nta mugabo afite nicyo cyambabaje ambwira ko nta mugabo afite nta mwana naki twibaniraho gutyo nkaca hirya nawe agaca hino usanga inzira ishyuwe nangwa n'ibiryo birabonetse niko byagenze so rero nkimara kubibona ibyo byarantunguye cyane niyo mpamvu nahise mbigenza kuri byakitinga kuriya nkagenda kuva rero kiriya gihe na n'izi saha ntago nzi amakuru yo ko simuye telefone nahise nyikatinga nyikuraho ntago twavugana byararangiye ikindi cya gatatu ndagira ngo mbwire abanyarwanda n'abafana banjye by'umwihariko abantu babonye ibigwi byanjye bitari byiza bagiye babibona bidasobanutse kugira mbabwire ko inshuti zanjye bafana banjye bakunze banjye mudahwema kunkurikira reka niyo waba wandebye mu bibi nangwa mu byiza burya uhorebye Sadunda wati uko biri rwose Sadunda hari yagize nabi yakoze yagenze gutya sibyo ikibi mukakibona ikiza mukakibona nibyo mbashimira rero ariko bavuga nabi bwo nzabaha abanyoko niko bigomba kugenda so rero ndagira mbabwire ko uko biri kose basaba n'imbabazi ntago njya ngo nicare ndire nka nyagahene ibyo nabishobora ngewe ko narababajwe cyane bihagije ntago nakwicara ngo ndire ariko ndababwira ko ibi bitazasubira kandi igihe mumaze mutabibona ni kirekire ntago rero bizasubira mbateguza ibyiza ahubwo biri imbere hari agacano nafunguye kitwa Nowa 25 ushobora kuzajya mbagezaho ibiganiro ndetse n'indirimbo z'Imana uko biri kose mukunda barira mukunda bagira bate abambaye ubusa inkwenene ibintu bipfuye amagara ariko ngiye sinzarira nziyara mwongera mubona nambaye ibintu nk'ibyo by'ubusa n'ibiki ngo mu inkwenene oya ahubwo ngiyewe muzambona mugiye kumbona mu bintu byiza kandi mubone nambaye neza mubone nsa neza wagira icyo ukora uzagikora ku mutima wawe utakigiribwa nabwo nta kundi ntago bizambuza ibyo ngomba gukora gusa nyine nicyo nendaga kubabwira ni nacyo naguhamagariye gwindi byaba ari ibibazo byawe so kubijyanye tujye kubijyanye n'umuryango kano kanya kuko ibindi byose byarabaye ndize nta utarabibonye amagambo yaravuzwe menshi cyane ku gasozi abantu bonse bakubise bashyizeho amaposte ya Instagram ama TikTok hose barapostinga kubijyanye n'umuryango wawe nibe tushaka wenda ko twagana twanasorezaho kugira ko ibindi byose barababizi ibyo kubw'ibyo nabyo narabibonye hari ibyo mwagiye mukora byinshi bigiye bitandukanye yego ariko nta kibyo nabivugaho kano kanya biracyari mu bwisho ngo abanyarwanda cyangwa se abandi bose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda nangwa abandi batranslatinga bagakurikirana ibikorwa byanjye byinshi muzagenda mubibona ntacyo byo nabivugaho byinshi muzagenda mubibona kuko mukunda ibigaragara ntago mujya mukunda ibitaragaragara wo kuza nkicara hano kuri kabyindi cyangwa se kamera nkavuga utuntu twose niboneye ntago biba ari sawa nuvuga ngo ngewe nicaraho mfite ikintu kizima kigiye kugaragara kibagaragarira mukabibona nukuvuga ngo ibyo mbabwiye ni ukubateguza ibindi bigomba gukurikiraho inyuma muzagenda mubibona kubw'ibyo rero nta kintu nabivugaho kuko ndabizi ko hari amapranka mukora ngo runaka ngo yagiye ngo
nukugira gute umva biyo batandukanye aha bagiye gucyura ngo yajyana amaki ngo yajyanye ibikingo byagenze gute aya ntago ibyo njya mbijyamo yewe akakanya mumenye yes urakoze cyane niyo wampamagara umbwira ko ari prank tugiye gukora byihorere kuko akakanya Saduna ntago ari umuprankeri yego nabonye hari ubwana bw'ubusore buri hano hanze buri kugenda bukambara ubukanzu bukazenguruka hirya no hino bukubitagura ubuguru ngo n'ubutinganyi bwigana Saduna rega umusaza yewe ibi bintu nabikoze kera kandi nabikoze ari ibintu byanyabyo ntago nabikoze ari ibintu by'ubupranka muri gukora mwe yego none ukabutunga ubukamera bwinshi cyane harako nabonye ejo bundi ngo karakijijwe Kayusi aha ngo karakije buriya n'ubupranka ntago ngiye ubuntu bwa buriya njya mbukora aka kanyuraje ntumazeho n'icyumweru kuri social media ugiye uhita wambara ubukote ufashe Bibiliya buriya rero Imana izabaha abanyoko buriya biba byiza iyo uje ugakoresha ukuri kwawe bikarangira mu bantu ukaboka ko mu bantu ukuri kuranyagirwa ikinyoma kikugamisha ariko ukuri gutsinda ikinyoma mu bantu ariko ku Mana ukuri guhora ari ukuri niko guhora ari ukwambere sibyo noneho ugiye no gukora utuntu ugiye gukora utuntu uzanye Bibiliya ugiye kuyikinisha ntago ari byiza sibyo nabibonye hari umuntu witwa niba ari niyo Patrick niwe wafashe uwo Kayusi amugurira imyenda amugira gute abenshi mujya mubibona n'ubundi baravuga ngo aho imbwa aho irigasigufwa irahaguma yego rubango uwo mukoboyi kamenyereye pranka bakamuha 2,000 3,000 5 ari guhita kuko nabarenza 5 bibaze pranka ntawarenza 5 rwose hano waba wanahiye nanakubwiza kuri mu YouTube unahaye umutumirwa 5,000 umenye ko utazayagaruza n'amafaranga kuko nge nkubwiye amafaranga ni wabona yumaye kirira essence nkoreshereza imodoka nze nk'ikigani siko bimeze nundi wese ubigeneye niko bizagenda ariko ngewe ntumvuga ngo uragiye gukoma utwo dufaranga oya nge nago pranking sibyo yego n'abandi nkanjye bada prankinga nuko byagiye bigenda noneho uwo muprankeri niwe umuhaye ayo ngayo 2 igihumbi 3 5 kugira ngo arye yishuri iyo nzu bigene neza yego wuje akamubwira ngo ndashaka ko ukinira gutya kuko naguhaye 5 byanjye urabikora nguwo muri turi kuvuga turi kugarukaho wihangane ntago ndi kukuvuga cyane ariko ubwo niba ndakuvuga nabwo wihangane ko turaziranye yego no kuvuga ngo ikiriho niba bamuhaye utwo dufaranga yambaye ubwo bukote ejo araza yongere akina utundi tono twa bimeze nizo bita prank araza bamubwira ati kurama agakote wenda agakote nugakura mushyiramo agashati ukina urwana urwane na runaka uvuge ko wenda ari gutsinda imbaraga zawe nangwa ari na ige nangwa nundi wese ukina urwanya za mbaraga siko bimeze ukina urwanya za mbaraga ziwe nawe arwanya ize muzirwa imbaraga z'Imana ntibazirwanya niba nazikiniramo niba uri pastor ba pastor benshi turabazi hano wajya kuvuga ngo yongwe ni pastor nangwa se ukavuga ngo Claude ni pastor nangwa Ndimbati ni pastor ubuse wafata pastor ngo ni Ndimbati pastor biba ntago bibaho urumva ibintu bibaho rero ikintu kiriho mwebwe muze mukora utuntu tubaho umugati tuzima tube tuzima nge nuntungaho kamera nayo mpamvu najya kubikamera byinshi cyane ngo ngiye kubitangaza amakuru suko abanyamakuru mwese mwinamumamagara muramamagara ariko nkabijyanga kuko mutanshobora ntibibaho simprankinga ngewe umuprankeri rero ngewe ntagaruko bimeze icyo nje gukora cyangwa se icyo nkoze ni ikintu kiba ari kizima kiba ari cyanyacyo kubwiza ukuri kwanjye kukava mu nzira hari benshi bavuga ubugambo bwinshi ukajya ukavuga utuntu twinshi n'utugambo nyine nuko uko biba bimeze so wenda utubwiye yuko ngo hari agacano gato ngo wafunguye kitwa Noah 250 akaba ari ibikorwa bigiye kuzaba bicaho umunsi ku munsi twiteguye indirimbo yawe ryari no kuvuga ngo biragoye kubera ko
hari byinshi abantu mumaze kubona, hari abantu mwanyanza, ariko ikiza cyabo ngewe buriya mbabwije ukuri ntago mwanyanga, kuko ngewe kunyanga burya se shaho ariko ubundi bikunze umuntu umukunda mu bibi no mu byiza, aho ukamufasha kuba bya bibi yaba arimo. N'indahira benshi bajya bakora mu mirenge no mu nzagukunda mu bibi no mu nsengero, baba bavuga ko bazakundana mu bibi no mu byiza. Niba nkurikirana mu bibi, kuki mu byiza utankurikirana? Yego. Gusa ikibi cyo ntikizongera kubaho, ndabibijeje. Nagiye mu bintu bibi kandi byinshi, ariko ubwo icyizere mbahaye nuko mu minsi iri imbere ngiye kubaha indirimbo yanjye ya mbere n'umuhanzi muzi kandi mukunda gisupusupu gisukari majyane, Nsengiyumva wakoze kuri The Boss Papa, anyuzaho indirimbo zigiye zitandukanye. Uwo dufitanye indirimbo zigera muri 2. Uwo rero ya mbere muzayumva muri iyi minsi, ntabwo ari kera ariko nko muri kiriya cyumweru muzayibona. Hanyuma tunakomeze no mu biganiro bigiye bitandukanye, ariko bitari za prankeri nangwa, kuko iyo umuntu akoze pranka niho muhera mutukana, ariko ngiye si pranka. Unkunde uko mbona, nsa nabi nsa neza, aho naguye nabi unkunde, aho naguye neza unkunde, nangwa aho naguye nabi unyange, naho naguye neza unyange. So ari igihe twize kuganira, ndabyibuka wari mu rugo iwawe ukimara kuva mu buroko kuri gereza. Yego. Utubwira ko ugiye kuzajya uvuga ijambo ry'Imana, uzaye wicara imbere y'abantu ukabwiriza ijambo ry'Imana. Ibi bikorwa biratangira ryari? Impamvu nabaye mbihagaritse, harimo abatubuzi benshi, nawe ubwawe uri kundaragura agatubuzi kazi, nangwa uri n'umutubuzi. Harimo abatubuzi benshi bari muri ibi. Uraba wambaye ubwo bukanga bafata Bibiliya. Yewe ntakubeshye, hari undi muntu nanze kuvugaho mbere ko akamuvugaho gakeya, ufite channel bita itwa Karosi TV. Yigize ngo n'umupasteri, ngo ahanura abantu, ngo ashyira ibintu byose ku murongo. Wa mugabo we shaho nutitonda buriya, reka wenda nawe mukora Imana irakureba izagukubitaho ikinya. Muvuga gatoya kuko kuvuga iyo cyano ubu mwamamarije. Ndamwamaje nihangana, nawe natera imbere turi. Yego. Hanyuma ibyo ntaho bikugeze. Muri make ikintu ngiye nshaka kubabwira kuri ibyo, iyo ukora ukuri ugakora ibintu bizima, muri uko maze kubona ko ngiye nkora ibintu bizima, mwigize kujya kwiha Kamara Harris wari uri kwiyamamaza, muramwihangwa impamvu ngo batamutoye ngo nuko yavuze ngo hari umuntu ngo wavuze Imana, ngavuze Imana, ngo ahita amubwira ngo ntago wakagombye kuburi hano. Abaze muri injiji ko hano bari injiji 100%. Wapi we yaharaniye ukuri? Yego. Aharanira ukuri, burya abantu mwango kuri. Abarekiyazi ariko ikinyoma mukacyemera. Ariko nabwo hari aho bigera ku Mana ikinyoma ntigikore cyane, hagakora ukuri gusa. Kandi ku Mana iyo bigeze ku Mana hakora ukuri gusa. Uwo se Karosi muri kuvuga abonwa arebwa n'abantu bangahe? Abantu 350. Aba yakubise yarebwe n'abantu 100. Noneho hari igihe bamubona muri ibyo avuga ngo ngiye ngo nzabashyira hanze. Kandi akenshi amakuru mfite aba yishyuwe kugira ngo avuge ku muntu runaka. Niko bigenda hano muri za social media rega. Nk'ubu nanjye ngereka nkubwiza ukuri, ngiye kubibabwira kano kanya, umbabare ubishyire muri intro zawe. Ngiye kubibabwira, sibyo? Mpereza $100 ndaza umuntu wawe muhenyina ndamutuka pe, muhenyina mushyire hanze mwambi kubusa, mubwire ko ngiye nkora neza, ushaka ibimenyetso bihari n'ibidahari. Nuko ngenda bibona cyane iyi telefone. Muri make sha aho ngeze ku rwego ngezeho, ibimenyetso byose ndabibona. Muri make waruzi ko mfite ifoto ya Kasuku akiri imenebere, afite imyaka niba ari 10 n'ingahe, reka genda ako yaragize nko mu myaka 3. Ese nzanyibereke uyu mugoboyi. Ereka kuri kamera zoominga kamera, zoominga urebe Kasuku. Uri kumubona akiri maneke
uri kumubona ariko uko bimeze gutya Yego. akiri maneke ngira ngo uri kumubona Yego. uyu mukoboyi uko angana murakuzi Yego. ibimenyetso uza narabikuye he uzi bino narabikuye uzi narabikuye rero uyu mukoboyi muri kubona gutya ni nkuko nawe uzaza kumwira ati ndashaka ko umuntu amereye nabi gutya mbwira buri kimwe kuri we ndashaka ibimenyetso mbiza kugira ngo mbone uko nkusebye ndabizana kuko nkwenyoko kuko nishyuwe sibyo nishyuwe ndabizana nkwenyoko nuko bimeze ariko ngiye ntago ariko nshaka gukora kugira ngo ibintu byanjye bigende ku murongo niba ari indirimbo nzibahe niba ari ubwo buvuga butumwa mbukore hari byinshi mwambonyemo ntago nge nzaza hano ngo mvuge ngo bimeze gutya hari impamvu byabaye ari n'igihe umuntu atanarega ntabwo rero iki ni ikiganiro cya mbere icyo nagutumiye nabivuze nagira ngo nsobanure kuri iriya video gusa nimushaka kumenya impamvu biriya byabaye nabwo muzanumira mu kindi kiganiro biganireho tubiganireho birangira ariko ntabwo impamvu byabaye ari biriya bitutsi oya hari impamvu ihari byarabaye ariko ubu ntibikiriho byararangiye hari aho ndi ntaho muzi nimushaka kumenya impamvu ni ibintu bibiri mugomba kumenya mwandike no muri comment mubimenye nzagaruke hari aho ndi ubu sindi mu rugo siko bimeze icya kabiri hari impamvu biriya byabaye ntayo muzi izo mpamvu ebyiri nimushaka kuzimenya muzantumira nze mbivuge mwandike mu makomenti ibintu bizima muntu mirenze mbivuge nimutukana sinzagaruka murakoze cyane so katugushimira rero ku mwanya wawe waduhaye kandi wakoze kuba twaganiriye tuganiriye byinshi hari ibyo usobanuye hari n'ibitarasobanuka ariko wenda tuzabisobanura ubutaha nibikunda twakubonye ubwo reka tugushimire ku mwanya wawe murakoze cyane ibindi naho buta so reka tubashimire uko ikiganiro kigenze mwacyumvishe ngendanze kuvuga byinshi cyane kuko ari ibyo mba nzi hari ibyo mba ntazi ariko nanone nyamuneka kirazira gufata umuntu ngo uhite umucira urubanza mumenye se ibintu byatewe n'iki ese byatangiye gute so Imana ibarinde.